kuri iri jambo riri mu ibaruwa ya Yuda uhereye ku murongo wa 17 kugeza ku wa 25. Muri iri jambo hari amabwiriza uwanditse iyi baruwa ya Yuda atugira mu inama. Ku ntangiriro y'ijambo haravuga ngo amabwiriza agenewe abemera. Biraza kudufasha kwinjira muri iki kiganiro. Naho rero mwebwe nk'amutima zanjye nimwibuke amagambo mwabwiwe kera n'intumwa z'umwami wacu Yesu Kristo. Barababwiye bati mu bihe bya nyuma hazaduka abantu b'abaneguranyi bazabaho bakurikije ingeso mbi z'ubugomeramana. Nabo ngabo rero nibo bazana ubushyamirane bakagira ibitekerezo by'isi, ntibagire muri bo Roho Mutagatifu. Mwebwe rero nk'amutima zanjye nimushinge imizi mu kwemera kwanyu gutagatifu rwose, musengere muri Roho Mutagatifu, mwikomezemo urukundo rw'Imana, mushingire amizero yanyu ku mpuhwe z'umwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo muronke ubugingo buhoraho. Nimugirire impuhwe abagishidikanya, mubakize mubakura mu muriro, abandi nabo mubagirire impuhwe ariko zivanze n'ubwoba, mwange n'imyambaro yandujwe n'imibiri yabo. Ijambo ry'Imana. Numva umaze kuzirikana iri jambo dusomye, ntabwo wavuga yuko nta buyobe buturimo, cyangwa se ntiwavuga ngo wowe ntiwayoba. Wayoba kubera ko gukomera ku kwemera biratugora. Wayoba kuko hari abantu benshi bitandukanije n'umutwe n'umubiri wa Kiliziya, bakitandukanya n'urukundo rw'Imana, bakatuyobya batujyana ahantu henshi hatandukanye. Ukwemera kwawe utagukomeyeho, kwemera kwawe utakugiriye igishyika ngo uhore ukubungabunga, utarebye neza kwagucika. Ubukristo bwawe budashinze imizi mu kwemera wayoba. Mwebwe rero nk'amutima zanjye nimushinga imizi mu kwemera. Ukwemera kwanyu gutagatifu rwose, musengere muri Roho Mutagatifu. Hari abantu basenga ariko batayobowe na Roho Mutagatifu. Hari amasengesho atandukanye akorwa ariko Roho Mutagatifu atayarimo. Hari ibikorwa bitandukanye twakwita ko ari ibikorwa byiza ariko bitayobowe na Roho Mutagatifu, kuko bigambiriye ikindi, bigambiriye no kutuyobya. Bavandimwe, iri jambo ry'Imana riraduha impamvu yo gushishoza. Usenga ute? Usengana na bande? Usengera hehe? Iyo ibyago byaguhagurukiye, iyo akaga kaje, uhama ku kwemera kwawe cyangwa urakubitiriza ngo hose ni ugusenga? Muri iki kiganiro nifuza ko buri wese yakongera akareba amateka y'ubukristo bwe. Hari amateka y'ubuzima kuva tukivuka, ariko hari n'amateka yawe kuva ukibatizwa. Ayo mateka yawe agororokeye Imana. Muri iki kiganiro ntabwo turi bwinjire mu kuvuga ngo idini riniri ngo rigenza gutya na gutya, ngo idini riniri ngo rigenza gutya na gutya, kuko akenshi ibyo ni n'ubuhanga burenze n'ubushobozi bwacu bwo kubyumva, kuko ntitwize amashuri angana n'ay'abasaseredoti babisobanukiwe. Ariko ibyo ngibyo byose biturenze no kumenya ngo amategeko agenda gutya na gutya, reka tubireke. Ahubwo ndifuza ko tureba mu buzima bwacu bwa buri munsi, tukareba ko koko tugororokeye Nyagasani
kwemera kwacu kuri ku murongo, ko tutayobeye mu yandi madini kandi twibwira ko turi muri Kiliziya Gatolika, ko tutayobye ku isengesho kandi twibwira ko dusenga. Mu ibaruwa ya Yuda umurongo wa 3 kugeza ku wa 16 baratubwira ngo nubwo rero muzi byose ku buryo budasubirwaho, ndashaka kubibutsa ko Uhoraho amaze kugobotora umuryango we mu gihugu cya Misiri yasengye abari baranze kwemera. Yatanze ibimenyetso bitandukanye byerekana uguhinduka, yatanze ibimenyetso bitandukanye byerekana ububasha bwe, yabatejeje ibyago byinshi ngo bemere, byibuze ibyo byago bitumye bemera, yaberetse ububasha bwe butandukanye, ariko igihe cyarageze havuyemo n'abatsembwa kubera ko batakomeye ku kwemera, batakomeye ku kuri, batakiriye ugushaka kw'Imana. Muri iyi nyigisho no muri uyu mwiherero w'uyu munsi, ndagusaba muvandimwe ngo ushishoze urebe ibintu wayobeyemo, ibintu bigutera kuyoba, ibintu bituma udahama ku murongo, ibintu bituma utumva Imana ngo abe ariyo iri ya mbere mu buzima bwawe. Muri iri jambo aravuga ngo n'abo ngabo rero nibo bazana ubushyamirane, bakagira ibitekerezo byinshi, ntibagira muri bo Roho Mutagatifu. Mwebwe rero nkoramutima zanjye, nimushinga imizi mu kwemera kwanyu gutagatifu rwose, musengere muri Roho Mutagatifu. Kristo Yesu akuzwe. Nimugire ukwemera, ariko ukwemera kwanyu gushinga imizi kuri Roho Mutagatifu, kuko numutuza mu mutima wawe ntabwo uzayoba, numutuza numugisha inama ntabwo uzayoba, ntabwo uzagwa mu madini y'ubuyobe. Nubwira Roho Mutagatifu akaga kawe ukavuga uti ngahungire hehe, azakwereka inzira utagombye kwirwanirira ngo urinde yugwa mu buyobe butandukanye. Niwinjiza Roho Mutagatifu mu mateka yawe, Roho Mutagatifu azakuyobora, ntabwo azakubwira ngo genda uteruye kiriya kintu cyo kwa kanaka nicyo kiza kugushoboza. Ntabwo wayoborwa na Roho Mutagatifu ngo ufate tike yawe uve za Kigali, za Musambira, za hehe ugamije kujya kugira nabi. Kristo Yesu akuzwe. Ibyo ndabivuga ari ukuri, kuko hari abantu benshi bagwa mu buyobe bagashakira umutungo aho utaruri, agahaguruka agafata tike akayitega, ari ibiterane by'amasengesho byose byabereye, agahaguruka akajya kwibayo. N'aha ngaha baraza abo bantu, Roho Mutagatifu arabatunga urutoki kandi akababwira ngo mwakire impuhwe z'Imana uyu munsi. Wewe wahagurukijwe n'ikibi, wewe wahagurukijwe no kugira nabi, wewe wateze imodoka uzanywe no kuza kugira nabi, Roho Mutagatifu arakubwira ngo akira impuhwe z'Imana. Hindura ibitekerezo, hindura imigambi. Hari ababikora bakajya mu biterane byo mu ruhango, bakajya mu nsengero hirya no hino zitandukanye, atari uko bariho bashakashaka Imana, ahubwo baraguye mu buyobe, kavuga ati jyewe sinzahinga, sinzagira ikindi kintu nkora, ndahagurutse ngiye gushakisha amafaranga. Baravuze ngo twishakire imirimo, hebwo nabwo ni ubuyobe. Abayobozi baravuga twishakire imirimo, duhanga imirimo dukore, wowe ugahanga umurimo wo kwiba no kugirira n'andi. Ibyo ni ubuyobe. Kwemera ibyo ni ugusiba batisimu wahawe, ukayisiba ukayitwikira kugira ngo itazongera kuvuga. Urasiba bigeze n'igihe utagiterwa ubwoba nuko wahagurukijwe no kugira nabi. Ubwo ni ubuyobe butandukanye abantu babamo. Mu buyobe bw'amadini hari abavandimwe, hari umuvandimwe utekereza akavuga ngo jyewe byose ni ugusenga.
ubwo byose ari ugusenga. Ntuye hafi y'Abadivantiste, niho nzasengera. Ntuye hafi y'urusengero runaka urunuru, niho nzasengera. Yego batisimu yanjye nta kibazo, ndi umugaturika, ariko nzajya ngenda ngiye gusengera hose. Se si Imana basenga? Nagira ngo nkumenyeshe ko hose atari Imana basenga. Uko ni ukuri. Ndabizi ko muri mwebwe hari abantu benshi bashobora kuza hano imbere bakaduhamiriza ko hose atari Imana basenga. Nagira ngo mbabaze, hose ni Imana basenga? Nimunsubize, hose ni Imana basenga? Ntabwo hose ari Imana basenga, kuko hari abajya no gusengera ahantu hitwa kwa Muyobya, harimo n'ijambo kuyobya. Mu makuru twumva ko ngo bashobora kuba basenga ngo hari ababona inzoka. Nibyo numva ariko sinabyumvise, ariko binyemeza ko hose atari Imana basenga. Urakoze. Hari ubundi ubyumva ukundi ngo agire icyo atubwira? Hose ni Imana basenga, nicyo kibazo. Njye nigira aho nshaka, hose ni Imana basenga? Urakoze. Hose ntabwo ari Imana imwe basenga, kuko ari umwana wari ufite mama we wakunda kujya gusenga muri abo barungi batubwira, aza kutubwira ati twebwe mama arafite umugisha. Se kubera iki? Ati ahantu dusengera, iyo ugiyeyo hari inzoka y'Imana ikomeye, iyo igukoze uba ufite umugisha cyane, bitewe n'imyumvire bamuhaye nyine ko ariyo Mana ikomeye. Ubwo urumva ko Imana azi ntabwo ari twebwe turi gusenga, twebwe dusenga ihoraho. Mwabyumvise? Mwabyumvise? Icyo avuze muracyumvise? Nimwumve iryo jambo uriya mubyeyi atubwiye. Umwana yaravuze ngo nyine afite umugisha, ngo kuko hari Imana ikomeye imuha umugisha, iyo nzoka imuzenguruka. Mwumve icyo mujya gukura mu barungi icyo ari cyo. Urakoze cyane. Imana iguha umugisha kandi ikurinda amadini y'ubuyobe, uzakomeze gutsinda. Kristo Yesu akuzwe. Nimwumve rero abavandimwe bavuga ngo byose no gusenga. Byose ntabwo ari ugusenga. Ibaruwa ya Yuda irabitubwira ngo komera ku kwemera kwawe. Ukwemera kwawe ni gushinga imizi. Niyo wakumva uri mushira, niyo wakumva ibibazo byakurenze, reka gushakira umukiro aho utari, reka kuvangavanga. Nushaka upfe bagushyingure, ariko ugira icyo utahana. Kristo Yesu akuzwe. Wabyumvise ukuntu umuvandimwe adufashije, bamubwira ngo bate iterabwoba. Ayo madini nta kindi adukorera, ayo masengesho yo mu byumba bitemewe nta kindi adukoraho, aratwangiza, azana iterabwoba. Icyo ni ikimenyetso, ubwoba ni ikimenyetso cya Sekibi, ntabwo ari ikimenyetso cya Roho Mutagatifu. Ni nacyo kigaragaza ubutumwa buturutse ku mubi. Kristo Yesu akuzwe. Nagira ngo mwe kurangara. Nibyo muvandimwe aradufashije, dukwiriye kubivugaho, ariko mwirangara. Kimwe mu bimenyetso bya mbere cy'ubuhanura b'inyoma ni iterabwoba. Muzapfa. Ubundi se reka mbabazi, ubundi wumvaga ko uzahura n'Imana ari uko bigenze gute? Shaka ko muzahura gutya mureba nimbona nkubona ukazamurwa mu ijuru nk'abatagatifu. Urupfu se ntiruduhuza n'Imana? Abakristo nyabakristo, umuntu upfuye ntabwo bavuga ngo arapfuye, baravuga ngo aratashye, kuko abasanze Imana. Niyo byaba ngombwa kupfa, ariko ugahama ku kwemera kwawe, yikore, kuko niko kuronka ubugingo buzahoraho. Byose rero ntabwo ari ugusenga. Uzagenda uzahakura iterabwoba, uzagenda uzahakura urwango, nk'uko tubisanga muri iri jambo ngo mu bihe bya nyuma hazaduka abantu b'abaneguranyi, bazabaho bakurikije ingeso mbi n'ubugomeramana. N'abo ngabo rero nibo bazana ubushyamirane, bakagira ibitekerezo by'isi, ntibagire muri bo Roho Mutagatifu.
yaguhumuriza gute se adafite roho mutagatifu? Yakiza uburwayi bwawe gute se ngo bukire burundu kandi atifitemo roho mutagatifu? Ubwo hari uwahaguruka akambwira ati jyewe nyamara nubwo bivuga baransengeye ndakira. Baragusengeye urakira, ariko nubwo ubona muri aka kanya byakize, ariko hari uwo yakubwiye kugeza uyu munsi mwangana mutavugana. Urumva ukuntu yakubibyemwo urwo rwango? Yaragusengeye urakira, ariko nyuma y'amezi makeya ya ndwara iraza kuza yongere kugarukeho. Yaragusengeye urakira muri aka kanya urumva wifitemo ubuzima, ariko yarakubwiye ngo ntuzongere gusubira mu kiliziya. Ibyo ari byo byose hari ikintu akora byanze bikunze. Ntibambujije gusenga, ntago bambujije gusenga, njye ngenda nsenge, ariko isengesho nirirangira njye mbanza nyure hano mu rugo rwe. Uri kubyumva? Ntabwo akubujije gusenga, genda uvuga amarozari, ushengerere, ugire guturonka ingabire z'Imana, ariko mbere yuko ugera mu rugo iwawe ubanza umuceho. Icyakora ni iki rero? Za ngabire zikuvomamo, akaziyobya, ugatahana icyo se kibikuvuzeho muri ako kanya, kuko niyo uherukijeho. Iby'Imana yaguhaye yabikwambura. Ese ubwo nk'umuntu ushishoza, wiriwe mu isengesho, wiriwe imbere y'isakramento ritagatifu, ugiye kwa muyobya kugira gute? Niba koko ufite ukwemera ngo kwa Mana ivuga, nicyo kidukurura, nicyo gituma tuba mu buyobe butandukanye. Ese urashaka kwivuga gute? Urashaka ko Imana ivuga gute? Buretse gato ndaguha ijambo. Urashaka ko Imana ivuga gute? Ubundi mwabavandimwe mwe bo muri Kiliziya Gatolika, ubundi ushaka ko Imana ivuga gute? Igihe Imana itavuze kuva mu ntangiriro ni ryari? Ese niba wubatse urugo ukaba umaze imyaka 10 wubatse urugo inarenga, cyangwa se tuvuga ko umaze imyaka 3 wubatse urugo, ubwo uratekereza ko ufite imyaka 15 wari uzi ko urugo rwawe ruzabaho? Ubundi kuki dushaka kumva ijambo ariko ntidusome ibimenyetso by'Imana kandi ibimenyetso nabyo bivuga? Ese ubundi ko ufite imyaka 50 cyangwa se ufite imyaka 30, ubundi abo mwavukanye bose bariho? Muri iyo myaka 30 se uriho ku bubasha bwawe? Iby'Imana yagusimbukije se bingana iki? Kubera iki udasoma iryo jambo ry'Imana yanditse mu mateka yawe? Byibuze ngo ushimire Imana ko uriho. Ubundi se kuba warabyaye abana bangana nabo ufite nuko uri umugabo kurusha abandi, cyangwa nuko uri umubyeyi uzi kuvugana n'Imana kurusha abandi? Kuki se hari abababyaye bakitaba Imana cyangwa hari n'abatababyaye? Ubundi kuba ufite abana, kuki icyo kuki wumva atari ikimenyetso ukwiriye gusoma cya Roho Mutagatifu? Ngutegereje kuza kw'Imana iza kuza kuvuga ikubwira umwanzi wawe kugira ngo ukunde nugera mu rugo utaha umurimbure. Abantu bajya kwa Mana ivuga, nicyo ngicyo kiba kibajyana. Kristo Yesu akuzwe. Birihutirwa rero ko dusohoka mu madini y'ubuyobe, birihutirwa kandi ko ba Kristo b'Abagatolika tureka kuvangavanga. Dukunda kubicamo umugani tukanabiseka, ariko birababaje, biranihutirwa kubisohokamo. Birashoboka ko kandi navuze ingingo irimo ikora ku bantu batandukanye, kuko abantu benshi barimo baransaba ijambo nabo ngo bavuge, ariko nibyo dukwiriye kumena amabanga yose ya Sekibi idushukisha, kugira ngo izina rya Yesu rikomeze guhabwa icyubahiro. Akenshi muri nk'uko uriya mubyeyi yabivuze, mujyayo mu barungi bakababwira ngo funga umunwa, ibi bintu umenye ntuzigere ubivuga n'umunsi n'umwe. Iryo banga rya Sekibi ukarisengeraho, iryo banga rya Sekibi ukaribana ukarihagirizwaho, iryo banga rya Sekibi ukaribana mu muryango remezo, ukagenda ukawuyobora.
kandi ubizi neza ko ubitse iryo banga rya sekibi, birihutirwa kubohoka. Birihutirwa kubohoka mu buyobe twabayemo. Urasanga ari we muntu wa mbere w'intangarugero muri kiliziya, ariko ubitsa ayo mabanga. Abakristo muturanye urabajyana mu muryango remezo, mukajya mu muryango remezo, ariko ubizi neza ko umwana wawe ari kwa muyobya. Ubizi neza ukava mu muryango remezo, wahagera mu rugo ngo ariko ngo n'Imana rega ngo irafashwa, ngo hoya ngo reka tugende tugikanyarira, ukagenda ukajya kuba mu masenga, rimwe na rimwe ukanapfirayo kubera ubuzima bubi buhari. Leta irahatubuza, kiliziya irahatubuza aho hantu, ariko tukanga tukajyayo, kandi utaye umwami w'abami hano mu by'Imana. Abandi baraza bagapfukama bagakubita amavi hasi bagashengere bakavuga ibibazo byabo imbere y'isakramento ritagatifu. Ibibazo byabo bikarangira bigasubizwa, bagahabwa guheka umusaraba wabo bishimye, bagahabwa urubyaro bari bararubuze, bagakira indwara zitandukanye. Ariko wowe utigeye Imana yanjye iri mu misozi. Bakristo bavandimwe, dusohoke mu buyobe. Abagatulika cyane cyane muravangavanga. Nabe n'umuntu wavukiye muri ayo madini akaba ari bwo buryo bwabo bwo gusenga, nta kindi yamenye, icyo gihe nta rubanza rumuriho. Ariko se ko wamenye isakramento, ko wamenye amasakramento atandukanye duhabwa tugakira, ko muri kiliziya ko hari ubukungu bwinshi butandukanye, ubundi ubwo buyobe bwaje buti? Ikintu rero gikomeye gituma abantu benshi bajarajara nuko Yezu atadutuyemo. Yezu aramutse agutuyemo ntabwo ushobora kugwa mu buyobe. Ahubwo ikibazo nuko Yezu tumuhigika, tukamwigiza hariya hirya ku ruhande, hanyuma akaga kaza ukabura ubuhungiraho, kuko ububasha bwagutabaraga warangije kubutesha agaciro. Mufasha abantu gusohoka mu kinyoma, mufasha abantu gusohoka mu mabanga mabi ya sekibi. Murakoze. Kristo Yezu akuzwe. Nanjye nagira ngo mbabwire n'ibyo dini ry'ubuyobe nanjye naribayemo. Ndi umugatolika, niho navukiye n'ababyeyi banjye niho bari. Ngo ni ukuvuga ngo nanjye mbese aho nasengaga, twasengaga mu rwego rwa kiliziya, tuzi ko turi abagatolika, twitwaga abagatolika, twakoreshaga rozari ntagatifu, niyo twakoreshaga. Twari dufite na Bibiliya twarisomaga, tugasabira abarwayi. Nanjye nari ndimo mu bafashaga abarwayi. Ariko ni ukuvuga ngo byabaye ngombwa yuko kiliziya dukurikirana, iza kuduhagarika mu kiliziya. Ariko duhagaritse mu kiliziya, ubundi twebwe twasabiraga umuntu muri twebwe, mbese ubundi aricyo uri umugatolika uri mu idini ariko utazi ibyo urimo. Ibyo twasengaga tukumva ko duhamagara Yezu, mwumva ko uhamagara Yezu ugafasha umurwayi, ari Yezu uhamagara ngo azaba ari umukiza. Ariko noneho umuvandimwe twabanaga we yarazi ibanga rye, twe ntabwo twari turizi. Ko byabaye ngombwa amaze kuduhagarika mu kiliziya, ntabwo twari tukiyongera guhabwa Yezu, na penetensiya ntabwo twari tukihabwa, tugafasha abarwayi. Noneho nk'umurwayi nk'uko yavuze ngo iyo usenzeyo barakubwira ngo uzongera urware. Yaravugaga ngo niba uhagaze gusenga ahangaha uzapfa, Yezu azaguhana, indwara izongera izagaruka, ugahora ufite ubwoba ko nuramuka uhavuye uzapfa. Bamwe tukibaza tuti se Yezu niba agukijije uzongera urware gute? Abakera ko batongeraga ngo barware, icyo kintu tugahora dufite ubwoba ngo uzapfa. Noneho ubwo tumaze guhagarara mu kiliziya, waba wiyibye wajya mu misa akavuga ati bo wagiye mu misa ntuzongere kugaruka hano, ko batuvanye mu kiliziya barekire kiliziya yabo. Noneho ubwo byabaye ngombwa Roho Mutagatifu aza kumfasha, nanjye ndavuga n'umufasha njye tuvayo. Tuvuyeyo Yesu abwira abantu ngo mbahaye ibyumweru 2, Yesu agiye kubakubita inkoni bazapfa. Ibyumweru 2 mubona babimaze badapfuye, bariruka ku musozi basare. Ariko kubera Roho Mutagatifu nakinabaye, kuko ngiye nahise ngaruka muri kiliziya gatolika, runo rugo rwaramfashije rutuma nshira ubwoba kuko nazapfa.
ikintu cyabayeho reka mbabwire ikintu ukuntu bimeze gatoya ndabyumva. yego bete gato nagira ngo uyu muvandimwe atuvane mu rujijo atubwire iryo dini rye ryo atubwire naho yasengeraga. Kristo Yesu akuzwe. Ubundi ahantu nasengeraga ni ahantu hitwa i Kagarama kwa Pelagie, niho narindi. Noneho ubwo kuntu twari turiho ni rozari n'ishapure twakoreshaga, twari dufite n'amashapure manini y'imidende manini ya rozari. Nibuze abantu b'Inyarusange bazirikira Mariya waho urimo uhagaze mu kiliziya, iyo shapure arayambaye. Nizo twakoreshaga tusabira abarwayi. Mu buzima bwanjye rwose magaza ahangaha na Yesu navuga nahamagaraga Yesu tuzi ko ari Yesu hamagara, numvaga ari Yesu mpamagara nyine ngo akize umurwayi nsabire. Icyo kintu twakuraga na noveli n'ijambo ry'Imana twararisomaga. Noneho ubwo twebwe habayeho yuko hazamo ikintu cyo kuzamo ibintu by'amabonekerwa, havamo abavandimwe babiri babonekerwa. Noneho ariko tukabonekerwa nta twari amakipe atatu, utwo twari abantu makipe atatu. Ayo makipe atatu ikipe ya mbere niyo narindi, niyo yari ikomeye, yari ihagaze ko muvandimwe watwigishaga Pelagie. Ubwo ngubwo hari igihe hazaga Yesu ngo ni Yesu, twebwe kubera ubuhumyi twumvaga kuko twari Yesu kuko. Noneho akatubwira ati bana banjye muzakore gutya ariko nimumena ibanga muzapfa. Twebwe tukabyubaka, ariko abandi bavandimwe ne makipe atatu ntabwo twayabwiraga, yabaga ibyacu gusa. Nakavuga ni muramuka muvuze muzapfa, icyo kintu tukabaho gutyo mu bwoko. Noneho akabonekerwa gutyo, ariko Pelagie ntiyabonekerwaga, habonekerwa abandi bana, ariko kandi bakabonekerwa nabo ntago bari abantu twavuga nk'umuntu muzima wari ufite ubuzima ngaba ari ubonekerwa. Bari abantu baje ubundi barwaye ruhombi, bari barwaye ruhombi. Simaze koroherwa nyine tuvuga ko byari zihwanye, yenda shitani yari barimo niyadicirikesheje ikoresha ubundi mwuka wo kubonekerwa. Iki kintu tukibaho gutyo mu bwoba, aho kiliziya tuvumburiye nyine baraduhagarika, baduhagaritse twumva ko nyine akatubwira ngo umuntu ukorera Yesu na Bikira Mariya, ngo abana babikira Mariya batane n'itsaraba, umwana umuntu ukorera Yesu ngo ahura n'ibitotezo, ngo natungwa n'ibitotezo turimo. Ikintu tukakibamo gutyo, ayo mabonekerwa tukayabona kandi tukayahisha iki ba bandi ayandi makipe ntibayamenyaga, byabaga ibyacu, amabanga menshi yabaga ari ayacu. Ubwo ngubwo tubaho gutyo. Noneho aho maze kuvira yaho ngaho maze kugaruka muri kiliziya nyine hajye twicaraga n'umufasha kuko bimwe twabibonaga nta nubwo yanadukundaga cyane, yamfara tukuvuga ngo naga dukundaga avuga ngo wowe Marcelina ntago nzi ukuntu uteye. Kuko hajye twicaraga imihira n'uwo mu rugo tukabona ibintu tubona tugasanga sibyo, tukaba uriya muntu niba abonekerwa na Bikira Mariya kuki barimo kutubeshya ngo ntitubibwire abandi, kandi noneho akavuga ngo mugomba gukunda. Icyo kintu tukakibaho gutya. Ubwo ngubwo aho tumaze kuvura ikintu kindi kiriho, ariko bwavuga ngo tuzapfa ntago napfuye. Roho Mutagatifu yaramfashije, urugo rwaratwubatse ntacyo nabaye. Noneho ubwo ngubwo ikintu kiriho nimba abantu bapfuye, harimo wapfuye tukiri mu kiliziya tugihabwa n'amasakaramentu, uwo ntago yabaye umutagatifu. Noneho abapfuye twaravuye mu kiliziya baratwirukanye, abo ni abatagatifu. Ubwo nimva zabo barazubakiye ni abatagatifu. Hari kwa Pelagie aho ngaho ntabwo bubakiye kwa Pelagie, bari mu marindi yabo, ariko ayo marindi yagiye kubakirwa. Ubwo ngo ni abatagatifu kuko nyine ruranyegereye, ni urusengero runyegereye cyane, ibyaho byose mba mbizi. Ubwo noneho barahubakiye ngo ni abatagatifu. Kuwa gatatu iyo basenze barasenga, bageze hagati nyine uwo muntu akaza akababwira ngo Pelagie akababwira ngo kanaka wari yaje uyu munsi, mwese yabahaye umugisha, mwese yabahaye umugisha. Icyo kintu kikabaho, ni ukuvuga ngo n'undi mbese wabanje gupfa mbere nimva yabubakiye, igihe kiragera ni buri munsi iyo mva baragize barayubakira bayikora neza inzu nyine, igihe kiragera bakamanuka buri munsi abantu bahari. Ni ngombwa ko buri munsi bajyayo bakajya gusenga, bagasaba uwo muntu icyo bashaka. Niba ari umukobwa arasaba umugabo, umuhungu asaba umugore,
umugabo n'umugore bari mu ngo zabo ko babanye mu rugo barasaba amahoro cyangwa basaba umutungo basaba icyo bashaka. Ibyo bintu bibaho. byose ntabwo ari ugusenga. Kristo Yesu akuzwe. Yewe ikintu nshaka kuvugaho mu magambo make ni ibimenyetso abakristo ba Kiliziya Gatolika twambara cyangwa dutunze umusaraba n'ishapure. Icyo nshaka kubivugaho ni uko ukwemera kwacu tugomba kugukomeraho. Hashize imyaka 15 twari duturanye n'umuntu akarwara roho mbi, ariko tukaduturanye turi abavandimwe babiri twarasengaga mu bakarismatike. Yakumva afashwe akaza akavuga ati ni mu nsengero ndumva amerewe nabi, tukamusengera. Igihe kimwe rero afatwa ari kwa gatanu twagiye muri korari, hahita agenda yegera umuvandimwe, yegera umuturanyi wacu wari muri ADPR, aramubwira ati abantu bansengeraga nsanze bagiye muri korari, ariko namwe numva musengera abantu ni mu nsengere, nsengera roho mbi zimvemo, bansengeraga zikagenda. Aragenda aramusengera, arangije aramubwira ngo burya nagusengeye ucyambaye bya bigirwamana byabo, ishapure n'umusaraba, ngaho bifate ugende ubijugunye hariya muri wese, hanyuma ugaruke ngusengere neza. Yaragiye koko nk'umuntu wari ubabaye, afata ishapure ye afata n'umusaraba. Nibyo twe twaramuhaye ngo ajye yifashisha mu gihe agize ikibazo yenda ari na nijoro cyari ryari. Aragenda bijugunya muri wese, aragaruka aramusengera, arangije amubwira ati taha. Yageze mu rugo mu minota nka 30, noneho zaragarutse ngo ziza zimubwira ngo bimwe wadukangishaga birihe, ubu noneho uradukizwa n'iki? Twebwe twagiye kuva muri korari dusanga umuvandimwe yitabye Imana, ariko abari bamurwaje baratubwira bati byaje bimubwira ngo bimwe wadukangishaga noneho birihe, uradukizwa n'iki? Ubwo urumva ni uburyo ukwemera ko yari afite, azi ko n'umusaraba n'ishapure yabivugaga bikagira icyo bimumarira, yari amaze kubihamba muri wese. Icyo rero nabonyemo bavandimwe, niba ugenda kure y'Imana ugerageza kumva ko ibikoresho bitagatifu biba bitagatifujwe nyine, atari ibintu byo guteshwa agaciro. Ikindi, hari undi muvandimwe waduhaye ubuhamya, aratubwira ngo bari abantu abo bajya kwa Muyobya, ngo hari igihe baza mu kiliziya bakiba Ukaristiya akayishyira ngo mu kanwa. Ubwo nyine bari barimo kwigamba uburyo uwo munsi wabo ngo habaye ibitangaza bikomeye ngo hakiza abarwayi benshi. Ndavuga ntese ni ukubera iki noneho uyu munsi muvuga ko mwabonye ibitangaza? Aravuga ngo hari umuntu ngo waje ngo yiba Ukaristiya ngo arayibashyira, ngo noneho ngo iyo bagezeyo ngo baravuga ngo dore na wa wundi witaga umwami w'abami ngo twamuzanye, niba ari umunyabitangaza ngo nabakoreye ibitangaza. Ngo hanyuma ngo icyo gihe nyine ngo baba bashoboye Yezu, urumva shitani ngo banisheje Yezu ngo bagakira cyane. Ariko mu by'ukuri ngiye namubwiye nti ahubwo wasanga atari yo shitani yanyikora, ahubwo ari Yezu uba urimo gukora. Kristo Yesu akuzwe. Ntabwo byose ari ugusenga, ahubwo rimwe na rimwe murabyumva ko havamo na sakirirego ko kwangiza ibintu bitagatifu no kubikoresha mu bihe bitari byo. Birihutirwa ko mukwiriye kubohoka kuri ibyo bintu. Abantu bazi ko babivangavangaga, abantu bazi ko bajyaga gusenga, bagera mu nzira bagakatira ku mubarungi bajya kuvuga ibyo bahawe, bajya kwamburwa ingabire z'Imana. Birihutirwa ko ukwiriye kubohoka. We wavugaga ngo byose ni ugusenga, ngo aho ba Kristo bateraniye ndagenda nsenge, ntabwo byose ari ugusenga. Nta dini dufite ngo dufashe ngo turitunga urutoki, ariko kwemera kwawe ni gushinga imizi,
usengere muri roho mutagatifu. Roho mutagatifu numufata ukamukomeza, ibiri ubuyobe byose uzabitahura. Birihutirwa. Iryo ni ijwi rya roho mutagatifu ribivuga. Sohoka muri iyo mva. Sohoka muri iyo mva wicukurira buri munsi. Roho mutagatifu arashaka kukuzura. Sohoka muri iyo mva y'urwango abo bateka mutwe bakushyizemo. Ngo ndabizi neza, ngo n'ababikora ndabazi. Ubazi he? Wababwiwe nande? Ko wababwiwe na Sekibi, kandi Sekibi akaba ari gateranya. Sekibi akaba ari ije gusenya umuryango wawe. Naho warusigaye nyuma y'abapfuye bose, naho warusigaye nturiho, kukubeshejweho n'amagambo y'abapfumu, kukubeshejweho n'amagambo y'ubuyobe. Uriho utariho, nukubona tubona ugenda, ariko ukwemera kwawe kwarapfuye. Uri mu byaha bitandukanye bijyana mu rupfu. Mu ibaruwa y'Abanyakolosi, Paulo mutagatifu yandikiye Abanyakolosi umutwe wa 2 uhereye ku murongo wa 16 kugeza ku wa 19. Nuko rero ntihakagire ubacira urubanza mu byerekeye ibiribwa cyangwa ibinyobwa, cyangwa se kubera iminsi mikuru, imboneko z'ukwezi n'amasabato. Ibyo byose ni amarenga y'ibyagombaga kuzaza, ariko ukuri nyako ni Kristo. Ntihakagire kandi ababavutsa amahoro, bakurikiza utugenzo tudafite akamaro, basenga abamarayika, bakirata ko babonekewe, bakurikije ibitekerezo byabo by'amanjwe. Bene abo bitandukanije n'umutwe uhuza kandi ukagaburira umubiri wose, ukawukuza ubigirishije imitsi n'ingingo nk'uko Imana ibishaka. Ijambo ry'Imana. Abantu bababwira ngo ntimusomeho, ngo ntimukoreho, ngo ibi nubikora urapfa, ngo ibi nubivuga urapfa. Iryo terabwoba ku bugingo bwawe Roho mutagatifu aje kuri kubohoraho. Iryo terabwoba bakubibyemo, iryo terabwoba bakubibyemo, Roho mutagatifu aje kurirangiza. Ukomeje ku murongo wa 20 avuga ngo ubwo mwapfanye na Kristo mukagobotorwa ku by'isi, ni iki cyatuma mugenza nkaho mukirabisi, mukurikiza bene iyo miziro, ngo wifate iki cyangwa ntusomeho cyangwa ntukoreho, kandi ibyo byose bizashira mukibikoresha. Ngayo amategeko n'inyigisho z'abantu, kuko ibyo byose wagira ngo birimo ubwenge cyangwa bigamije gushimisha Imana mu kwicisha bugufi no kwigomwa, nyamara nta kamaro bifite na gato ko gucubya irari ry'umubiri. Kristo Yesu akuzwe. Babacira urubanza ngo munywa inzoga, bakabacira urubanza ngo mwirirwa muvuga ndakuramutsa Mariya, ngo mwongera muyisubiramo, ngo ibyo ngibyo byose ngo ni ibigirwamana. Ariko naho bo bafite ubundi buryo bakoresha n'izo nzoga bigomwa, nuko kwigomwa gutandukanye bakora. Paulo mutagatifu aravuga ngo nta mumaro na mukeya bifite wo gutsinda kamere zacu, kuko n'ubundi ni hahandi barabikora kandi bakongera bakagwa mu byaha bikomeye. Nta mumaro na mutoya bifite byo gutsinda kamere zacu, kubera ko naho agenda akarara muri iyo misozi inshuro nyinshi, akagaruka yangana, aragaruka akaza ari gateranya mu muryango, aragaruka akaza agufitiye inzika ku buryo mu kanya gata kugambanira. Nta mumaro na mukeya byatugirira, kubera ikirero bitagira umumaro. Ntabwo tuvanyeho ko kwigomwa ari bibi, ntabwo kwigomwa ari bibi, ariko surigomwa ubibwirijwe na Roho mutagatifu.
ibyo uriho ukora bijyanye n'ijambo ry'Imana? Ibyo uriho ukora wabisomye mu ijambo ry'Imana? Dusohoke mu madini y'ubuyobe. Ntabwo wagiye ngo ugende burundu urimo uravangavanga, mu karitsiye urahazwa, wataha ugasoma intango. Birihutirwa kubohoka kuri ubwo buyobe butandukanye. Ni byinshi twavuga, iyi ni inyigisho twakwigisha ukwezi kose tubivugaho, ariko gerageza urebe mu mateka yawe. Byose ntabwo ari ugusenga, byose si ugusenga. Ya mashapure babakubiteyo mu Barungi ntabwo ari ishapure itabaza umubyeyi Bikira Mariya. Byo ni ubuyobe, birihutirwa kubohoka ku buyobe. Bavuze ibintu byinshi bitandukanye. Gerageza nawe kwisuzuma. Kandi kenshi tugunze kujya kubirebera ku bintu bikomeye byo hejuru, ahubwo utura igitambo cya misa gute muvande? Isuzume muri wowe, utura igitambo cya misa gute muvande? Ubuyobe, Bikira Mariya Ikibeho yaratubwiye ngo ubuyobe buzaza mu mayeri. Ntabwo ari ibintu bitugaragarira mu maso, utangirana ruto ruto. Inzogera iravuze, tugiye kwinjira mu gitambo cya misa. Naho wowe watwaye telefone irimo irasonera mu mufuka. Ese wagize ngo hari ubuyobe butari ubwo ngubwo? Niba tufite ukwemera, umumarayika ni utanze ikimenyetso yuko tugiye kwinjira mu gitambo cya misa. Yezu araje ngo twumve ijambo ry'Imana, Yezu araje ngo duhazwe, Yezu araje ngo twunge ubuvandimwe, Yezu araje ngo dukize ibyaha bitandukanye. Wowe uriho urarwana na telefone mu mufuka uyifunga. Abantu bakuze nkanjye bo iranabananirwa, igasona kongera gasubiramo, igasona kongera gasubiramo, igasona. Ese mwagira ngo hari ubuyobe butari ubwo ngubwo? Warangiza ukajya hariya ngo jewe ndi umugatulika, kandi umuntu ukomeye, nyamura uburyango remezo, iwanjye turasenga, kandi ufite ubuyobe. Kristo Yezu akuzwe. Ongera rero wisuzume, urebe ubuyobe bubera kuri telefone yawe. Tujye tubibona n'aha ngaha, ukabona isengesho rigezemo mu gihe mu isengesho ryo kubohoka, wenda igitambo cya misa cyo twarangije kucyangiza kera, kuko dukoreramo ibintu byinshi bitandukanye kandi bitajyanye n'ukwemera. Kandi turi abagatulika, twarabatijwe. Yemaze imyaka 30 mbatijwe. Wowe umaze ingahe? Wowe imaze ingahe? Nawe uyitekereze. Ariko telefone uyikoresha gute? Telefone ko ari igikoresho Imana yaduhaye, ko kidugirira neza, ariko iyo tugikoresheje neza, ariko iyo tuyikoresheje nabi itujyana mu byaha bitandukanye. Ukabona hano isengesho rirarimbanije, abavandimwe barimo barabohoka, barimo barakira, abandi barimo baratakamba, turiho turasaba Roho Mutagatifu ngo adukize. Wowe watangiye kurangaza abantu ngo urimo urafata ibivugirwa hano. Wowe ubwawe warangaye, kandi hari uburyo bwinshi wanabifata utarinze gutuma yarangaza abantu. Si telefone gusa, ni ibikoresho byose dukoresha by'ikoranabuhanga. Iyo tubikoresheje neza tubironkeramo umugisha, bishobora no gukiza abantu benshi. Ariko iyo tubikoresheje nabi, kenshi tubikoresha nabi bikadukurira ubuyobe. Ariko nagira ngo nkubwire ngo suzuma amateka yawe, suzuma umuryango wawe. Umuryango wawe usengera he? Abana bawe basengera hehe? Iyo umwana wawe akuzaniye umukwe, ikintu cya mbere ubanza kureba ni ukwemera mu buryo bwo kumufasha. Ibyo bintu byose tujye tubigenzura. Birihutirwa rero kubohoka. We wavangavangaga, we wakoraga ubuyobe butandukanye, wowe utahaga agaciro igitambo cya misa ngo ugiture uko bikwiye, warangazwaga n'ibintu bitandukanye. Ariko ubundi harya iyo telefone tuyisize mu rugo tukajya mu misa, ntabwo twagaruka ngo tuyikoreshe uko bikwiye. Ubundi kukijya kurangaza abantu. Ngiyeho rwose iyo ngiye guhazwa nanayifite mu mufuka,
irambangamira nanjye bijya bimbaho ariko kenshi ubu nayibohoyeho telefone ntabwo ikimbuza guhazwa ntabwo ukwiriye kujya kwakira umubiri wa Kristo telefone iri hano munsi rambura ibiganza telefone iri munsi ariko harya buriya isonnye ubwo Yezu ntabwo waza kumuta hasi. Buri wese yisuzume muri ubu butayu tugiye kwinjiramo usuzume jyewe nayobeye hehe jyewe. Kristo zakozwe ari umuvandimwe wigeze kuma musangiza ubuhamya bwo ngo idini bitangwa abajama. Idini ngo ni ry'abajama ariko iryo dini ryo ni special biteye ubwoba. Ni idini ujyamo bakaguha amafaranga ushaka, yaba ari miliyoni 5 ukazikubita ikofi, yaba ari miliyoni 100 ukazikubita ikofi ukazijyana, ariko bakanagutegeka ahantu ujya n'icyo ugiye kuzikoresha. Ntabwo uzikoresha ibindi bintu byiza ni waziri ambiance gusa. Nibahobwira ati urugero genda ujye ku Gisenyi hari club de nuit uri buraruceza ariko utegetswe no gusa unibura umugabo utegetswe gusambana n'abakobwa umubare banabo. Kandi noneho aya mafaranga tuguhaye nta kindi kintu biyakoreshe, niba ari miliyoni 5 ngize zijyane ariko ugomba kuvayo zishize. Iryo joro rigomba kuba zishize miliyoni. Noneho kandi ikindi giteye ubwoba muri ubwo busambanyi bakakubwira yuko ngukoresha prudence. Noneho spirit matuzide zawe amasohoro yawe ukayazinga ukayazanira wa wundi waguhaye ayo mafaranga. Burumva ukuntu biteye ubwoba. Noneho ngo icyo yakoresha ngo niyo ngo amutunga. Uwo muntu nyiri iryo dini ngo ryitwa ry'abajyamo. Abantu baba muri iryo dini rero ni abantu n'urubyiruko. Nicyo giteye ubwoba n'urubyiruko. Kandi urwo rubyiruko guhera ku myaka mbega 10 bamaze kumenya ubwenge kujya muri 20 aho ngaho mbega go hagati 15 21 nibo bana baba bashaka kuko nibo babashoje mbega bari muri adolescence nibo bashukika cyane. Ubwo rero umwana wagiye ntabwo ushaka kuvamo kuko urapfa. Iyo ukinishije kuvayo urapfa. Iyo ukinishije kuvayo kireka iyo werekeye mu ngoro y'Imana ahantu hari amaraso ya Yezu ku buryo byanga bikunda ari Yezu uri bugukize. Kandi nabi wanyu mu rugo bakaba bamenye iryo banga nabo bakaba basenga by'imbaraga zidasanzwe Yezu barimo bidasanzwe kuko nabo iyo bajegajiga urapfa. Kandi nabo famiye yawe iyo wagiyemo nimba wanyu mwari mukize mwari mufite amafaranga menshi mwari mufite amataje ubaye ibitambo ujyana n'ibyabo byose Satani agahita bitwara ukabona cyamunara ziraje wanyu biki byose ibyo mwari mufite byose bikarangira. Noneho umuntu yese amana ingero anganiriza ati abana babo barimo kwa kanaka abana babo barimo ntago ureba ibyabo ko byagenze akama ingero koko numva koko nibyo akama n'ingero zabo bana barimo noneho nanjye nabareba abonzi nk'abana kweri nibyararangiye. Kristo zakozwe tugerageze abana bacu tube tayari mu kuba hafi. Urubyiruko iyo arimo adolescence kumva biba bigoye ariko tugerageze kuko ikibategereje ntago gisanzwe giteye ubwoba. Kandi noneho niyo wagiyemo niba uri umukobwa bakagutera inda umwana uzabyara ubwo nuwashitani nyine waguteye waguhaye uwo mwana. Niba nagukozeho uri umubyeyi muwe ukagukora ku nda ye uwo mwana nawe baramutwara. Kristo zakozwe Satani afite inzira nyinshi cyane yadutegeyemo biteye ubwoba bidasanzwe. Abana bacu niba ufite umuvandimwe ukiri urubyiruko cyangwa se amaze no gukura ariko ubona nyine n'umujyama nyine abajyama bikige n'abastari niko babyita nyine ababara abastari. Tugerageze turi Imana dukora uko dushoboye tubasengere bidasanzwe ariko kuko shitani nayo ishinyetsa amenyo gutya. Kristo yazakuzwe ariko rero hari uwabitsinze. Dufite Imana dufite Nyagasani Yezu ibyo byose arabizi ko bibaho. Rwo ni rwa rumamfu rwabibwe mu ngano ariko Nyagasani ategereje igihe ko kigera kandi agatabara.
aranga ko urumamfu rwaranduranwa n'ingano hakaba hagira uzonona. Si uko abiyobewe ko biriho, ubundi wabaza Imana ukavuga utese kuki wemera ko ibyo bibaho. Ariko igihe kirageze ngo wowe ubwawe wisuzume. Ese jyewe nta rumamfu rwabibwe mu mutima wanjye? Ese nta ruri mu mateka yanjye? Nako kamaro k'isengesho ryo kubohoka. Nk'uko twabibwiwe mu isaha ya Roho Mutagatifu ko ibihano byose umumarayika yarabihagaritse, maze Dawudi ahabwa ubushishozi bwo gusenga. Aravuga ngo nta gihano nemeye, mu bundi buryo niko yavuze, nta gihano nemeye, ahubwo ngiye kwirundurira mu maboko y'Imana, kuko yarazi ko nahagera araharongera impuhwe z'Imana, kuko azi ko Imana isanzwe ari Imana y'imbabazi. Icyo gihano nasenga yicujije mu kuri, icyo gihano kitari bumugereho. Nawe nicyo nakwifuriza, nicyo nakwifuriza umuryango wawe. Ntuhangayike, ntugire ubwoba, kubera ko Nyagasani ibyo byose yarabitsinze. Hari n'ibyo wasohotsemo, hari ubutekamutwe wacitse, bwari bwaragutwariye umutungo, bwari bwaragutwariye ibintu bitandukanye, ariko kubera ububasha bwa Roho Mutagatifu uriho. Mu butayu rero witekerezeho, mu butayu nk'uko umuvandimwe yakunze gukomeza kubivuga, ibaruwa wari wanditse ntuyifungishe amakashe, ahubwo yiramburire Roho Mutagatifu, wemere Roho Mutagatifu agere mu mateka yawe, kandi mu kuri udafite ikintu mukinga. Kristo Yesu akuzwe. Ibi bihumanya, ibi bintu dusanga mu ivanjiri ya Mariko umutwe wa 7 uhereye ku murongo wa 16 kugeza ku wa 23. Ivanjiri iratubwira ibihumanya ibyo ari byo. Uyu munsi bari byubohokaho, bibohokeho, kuko bitera indwara nyinshi zitandukanye. Wasanga n'indwara nyinshi urwaye zituruka kuri uku guhumana, ukabyitirira abavandimwe ngo barakuroze, ngo bakugendaho, kandi umutima wawe wararangije guhumanywa n'ikibi, hanyuma umubiri nawo ukabigenderamo. Birihutirwa kubibohokaho, birihutirwa kubohoka ku butekamutwe butandukanye, ngo mpemuke ndamuke. Birihutirwa kukwirwanirira, gushakisha imitungo, uhemuka, wica, wangiza ubuzima bw'abandi. Emera ubukene bwawe, ariko ubutungiremo Roho Mutagatifu. Nusenga mu kuri, usenga wuzuye Roho Mutagatifu, azagufasha kwakira umusaraba wawe. Imana imwe rukumbi n'umukiza wacu ibarinde icyabagusha icyo ari cyo cyose, ibahingutse mu byishimo muri abaziranenge imbere y'ikuzo ryayo. Ku bwa Yezu Kristo umwami wacu, naharirwe ikuzo n'ubugenga, ubutegetsi n'ububasha, kuva mu ntangiriro y'ibihe byose byahise kugeza ubu n'iteka ryose.